Nababara ahita abona umwana. Nababara, nakugera ababaye, nagusuhuzanya umujinya n'umunabi, ubwo nibwo ari bubone umwana. Yenda yarisobanukiwe, ategereje Imana, yamenye ko mu kubabara kwe nta bitazamuha uwo mwana. Yarisobanukiwe, ibyiringiro bye ntabwo biri mu mwana. Nuhura n'ubabaye, utaragira ibyiringiro, ugifite ibikomere by'uko atarabona umwana, uvuge turiya muntu ahorana umushiha. Ese nuko atarabona umwana? Ari wowe se? Ari wowe? Ntabwo arisobanukirwa nyine, ntabwo ariyakira. Rero kuba atariyakira, wimublaminga, wimutererana, wimuvugaho andi magambo, wimukomeretsa, wimuha ibindi bikomere. Ibyo afite nabyo ntibirakira, ntabwo birakira rero.